Yes, nguhaye ikaze nanone mukunzi wa Gisenyi Komisiyoneri cyangwa se GC. Uyu munsi rero turi mu kagari ka Mbugangari, hino gato ya sitasiyo yitwa Gisantere. Ubu sinzi uko yitwa, ni inyuma ya gare, ahahoze gare yitwa Petite Barriere. Naho turi tubazaniye urupangu muri kureba rurimo ibice bibiri. Igice cya mbere kirimo inyubako iyi mureba, turaza kubereka n'ikindi gice cya kabiri kirimo inyubako ya toilette cachée ushobora gusepara uramutse uguze igice kimwe iki cy'inyubako ya kadasitere, ukigumira hano kuri iyi nyubako. Ndetse n'inyuma uramutse uje watoranya aho ushaka ukahagura, kandi biremewe cyane. Iyi nzu murabona ko ifite igisenge gikomeye, ifite ibyumba bitanu, salle de bain eshatu, kandi igice kinini ni amakaro hose. Yes, uruhande rwa kabiri ni uru tugezemo, rurimo toilette cachée nziza kandi ifite ibyumba bitatu, salon, salle à manger ndetse n'igikoni kiri moderne. Urabona ko amakaro ahari ari meza cyane. Uramutse rero ushimye izi nyubako zose hamwe, uzishyura miliyoni 165. Uramutse uhisemo hamwe, twahaguha tugasepara iki gice mureba, ugasigarana ubuso imbere ndetse n'undi agasigarana ubuso inyuma. Uramutse uhisemo iyi kadasitere mureba, wazana miliyoni, wafata ayo mafaranga twavuze ukagabanya kabiri, ukongeraho miliyoni 5 uramutse ukunze kadasitere. Hanyuma rero izisigaye nizo zagura hano handi. Muduhamagare kuri 078, ndavuga izo nimero muri screen zanyu, muzaneyo amafaranga tubabwiye. Yes, ku muntu wahitamo hano yaba ahisemo cyane neza cyane. Murabona aho twerekeje kamera, iyo ni imiryango y'ubucuruzi ibiri ifatanye hafi n'iyi toilette cachée. Muri make, utwaye iki gice cyo kuri toilette cachée, twasepara ugasigarana igihande cyawe, cyangwa se ukitwarira iyi kadasitere, ukaba nanone ufite umuryango umwe w'ubucuruzi hanze. Rero ni amahirwe yawe cyangwa ni amahitamo yawe guhitamo neza, cyangwa ukayazanira yose rimwe, miliyoni 165, tukakwihera ahantu heza. Ushaka kuhasura rero, wareba izo nimero muri kureba muri screen, maze tukaza tukahakugeza. Ni ahantu hagifite inyubako zikomeye ushobora kuvugururamo utuntu dukeya cyane. Ibihe byiza, turabakunda cyane.